Yitwaye nte umuvandimwe wanje mfite ndabizi ko uri umuvandimwe wanje kandi uri mukuru wanje sibyo kubera ko aryamanye n'umugabo wanje wafashe akaguru ufata itakurishyira ku ijosi yes bisabye imbabazi eri ni byiza gusemba base ariko warambabashe fe ugakinisha ikintu nk'icyo ariko uziko harabaye bigerageza bakasiga n'ubuzima urabizi niwe wangiriye inama y'ibi bintu nakoze urumva nubwo ntaramenye umwanzuro wabyo sibyo ariko ntabwo nakugira inama yo kwikuramo nukuri ko imana udasanga tukubuze uzi ko basigaho ubuzi shiri umuntu ukurameda n'ubundi njye ntabwo ndiho sibyo uriho ariko mbabarira nukuri wikwiheba bene ako kagenda uriho Nasi nyuma y'ibi byose buzima burakomeza kandi reka nkubwire sibyo taho nariya nze nubundi nakino nyine warahangayitse biranagaragara na n'uyu mwana nanamubwiye sinzi ko yazabona bamuzima nkurikije nuko mu mutwe wanjye numva ameze gute nubwo navuga ngo sinyikuremo ivete uko niyizi jewe sibyo uko niyizi n'imiterere yanjye reka nkubwire se ngo ndayireka ntabwo yazavuka nk'ukuri pe ngabo umwana muzima n'ubundi yavo pasteli bose kubera iki se kubera iki iyo byose nyine wende kibitera sibyo nuko umugabo yaguteye utwatsi gutyo yaze kuguha igisubizo kizima uba wari yakiriye kandi iyo maze kwiyakira byose uratuza ukemera ko cyabaye cyabaye sibyo nyine reka twere kwihuta ubimubwira hashize iki kigengane kiri hashize igihe nese katari rimwe katari kabiri kandi uko ugiye nuko bwije ni kugenda imbere sibyo ngiye ikintu numvaga namufasha nakubwiraga nagira ngo wenda dufata umunsi oya wigira ikibazo ikintu nakubwira nagira ngo ufate umwanzuro sibyo mfashe ngiye nanjye mfate umunsi muherekeze tugende ni karibu tugwe neza wikomangishwa ngo ngwino wicare hano Nuse kwa wari ukomeje ugenda rugiye. Nise nabivuze nka sora muri salo. Umva, reka nze nkubwire ntaragenda. Nteze amaka. Ese. Ndashaka ko nkumenyesha ko. Umva, nshaka kumenyesha ko tugiye guhangana. Ubu tugiye guhangana, bimwe byanyabyo byawe ni wavugaga wanarebaga ntago byari byo. Ubu tugiye guhangana byanyabyo kuko indwara nari mfite. Ubu yamaze kuvaho ubu noneho unyitegure kuko ngiye kwereka ko ntawe usenga kino cyo nenda kubwira ari ushaka kugenda ntago ngenda nange reka manze gusubiza igihe wahanganiye nanjye na nizisaho noneho niho ugeze igihe reka nanjye nkubwire sibyo nanjye reka nkubwire ndagira ngo nkubwire ko nanjye ibyo ndimo atari imikino ahubwo ari ibintu bya nyabyo kandi ndi seriye urumva ibyo nakoze nabikoze mbigambiriye kandi ibyo nakoze ntabwo nabikoze kuko nkunze umugabo wawe urumva nkubwire urukundo mufitisha nabikoze kubera agahinda we wanteye mbese uribuka ibihe waciyemo kera uribuka uburyo wari umeze ubwo ababyeyi bacu bari bakimara gupfa ugafata imitungo yose ugahita uyizana ku mugabo wakari we witaho nyamara njyewe ntibigeze ubona ko ndi umuvandimwe wawe twonsereye hari icyo ntaguhaye icyo wankoreye se ni igiki ahubwo icyo wigeze unkorera ni igiki nanjye yaba hari icyo wankoreye mbari kuri runo rwego ese uri ndashima reka nkubwire nibyo nari ndimo nakubwira biriya byose nakoze ntabwo nabikoze kuko nkunze umugabo wawe ahubwo nagira ngo nkwereke ko nanjye agaciro ufite nanjye nshobora kuba nkafite muri runo rugo ariko ngira ngo umaze kubibona ibyo byose ngo urimo urahangana nanjye ndagira ngo byibuze nanjye ndebe ko nagira agaciro mu mitungo ya data na mama kuko nanjye urwego wicayeho nanjye ubu nizere ko nduriho
Ese hari ikikoshya ako igihe kizagera. Kigera se bigende bite? Igihe kizagera. Ndizera ko igihe hari iki. Aya, igihe ntago kiragera. Ntago urabona ikimana ikora. Urumva? Ntago urabona uzabona kugaragura umukobwa isi. Uri umukobwa uzabona. Hari ikindi? Se ko numva ntega iminsi. Nzabona so Imana yandemye ni wowe uzi ikimana integanyirize. Ese kuri nge numva wako nta aguhaye. Nabibonye niba hari ibindi ushigaje Imana izaba intambutse. Sibyo? Sawa. Ibuka ukuntu bagusize. Wowe yabanza wicara aho ngaho. Bese mubwire. Ibuka ukuntu wanganaga. Umaze gushinga amabere mu gituza, umaze kubyimba dore gituza ni gituza, ushinga ni ijosi nyawo ntari mukuru wawe. Urangije ungerekaho kunwarira umugabo. Ariko yewe ijambo nakubwengera ngo waryumvise umugabo wa kumutwara hagara uko mukunze nagira ngo ngiye nkwereke ku rwego uriho nanye nshobora kurugeraho kandi nizere ko wanabibonye nta n'ikindi nkeneye ngo ariko bana nga umwana w'umukobwa urahanga niba ari shitani ngo ntihari akeneye umugabo wanjye oya rwose kamugize ukuri maze kubirambirwa uru rugo ndarurambiwe n'amakoro yawe nsubiza menye cyo gukora hagati yanjye na Isimbi urahitamo nde urahitamo nde ko ibyabaye byose nabibonye nta kindi cyo kurenza gifite ufite ariko seshe nta gihari nta cyo kurenzaho gihari urahitamo reka kurakara ikibazo cy'ikemere nuko gene tuzagiye ngo niki none seshe dusezerana kubana twavuze ko tuzabana mu bibi n'ibyiza twarasezeranye dusezerana ko uzaca inyuma na mumuntu wanjye nkabafatamo na ryamuntu aho wabibonyemo situcyo kicyo ntago ari cyo dushaka tuvugaho ibyo ni ikosa ryongereyeho ndabyumva rekira ndabyumva ni ikosa ryongereyeho nyuma yaho gusezerana noneho wahisemo iki hagati yanjye na Isimbi rero umugore mwiza ushatse wantega amafukanyuma uri rwagitse ko n'umugore mwiza nose nagushatse utari mwiza koko none se ibarabonye ko ndi mwiza niki cyatumye ujya kuri mumuna wanjye yende cyo nacyo nagusobanurira ni intege nke ya ziba nk'uko umuntu agira intege nke ariko nyumva aya uyinkoraho banze subize none se ushaka ikibazo gikemuka cyangwa ushaka ikibazo kibi namba ushaka kuhitamo nta kibazo ushaka ko gikemuka cyangwa amahitamo yawe niyo nkeneye banza baso nyumve ndakwereka amahitamo yanjye sibyo wirakara reka dukemure ikibazo neza atagira n'abaturanyi batwumva dusakuza reka nkureke ubwo wibutse kutiha abaturanyi nibwo byibutse induru zose zabaye muri uru rugo nibwo wibutse kutiha abaturanyi ariko se kuki kuki kibazo kibaho ugatera hejuru aho kugira ngo gikemuke wari uzi ko tuzabana tuba mu ijuru hatabaho ibibazo reka nkureke ikintu cyiza cyoroshye sibyo ikibazo cyabayo kiragate mu muryango wacu hagati kuri jye nawe na murumuna wawe kandi twese turi umuryango kiriya kibazo ntabwo cyagombye gutera ibibazo ahubwo cyagombye kuba igisubizo sibyo tukabana neza nyuma y'amakosa yabaye n'ibibazo byabaye ku buryo ugiye gushaka abavandimwe babiri mu rugo ariko si cyo nicyo navuze okay niba atari byo wavuze ndashaka amahitamo yawe amahitamo reka nisanzure hagati y'umwe uhisemo nde ubanza unyumve ese uremera ko wirukana muri umuntu akajya kwangara umuvandimwe ari amaraso yawe umuvandimwe akajya kwangara ubwo ni ubumuntu bwo ubuse ngerero garura umutima ariko utekereza ko ari umuvandimwe uko byamera kuba kukubwira ntabwo urimo kucyumva nakubwiye hagati yanjye na Isimbi wahisemo nde ko ibyabaye byose nabibonye wahisemo nde none se ko muri abavandimwe ngo ushaka guteranya abavandimwe harya ngo bigende bite mwese muri abavandimwe ndabigenza umva reka nkwereke icyiza cyoroshye sibyo oya mugore ntabwo ariko bimeze nakubwiye ngo ntabwo ariko bimeze ariko wajya ngo ntabwo nakubwiye nayahe mahitamo yawe muri uyu muryango wawe se shebe ni ngombwa ko tubiryamiremo koko urabona ko wahinye itsinda ngira amagambo nyine mbwira mbwira shebe urabizi twarasezeranye nyine Isimbi ni umwana mu rugo niba ari umwana mu rugo rero sinshoboye kwihangana kubana n'undi mugore mu rugo ndagira ngo Isimbi ave hano kandi ariwe uzamwirukanira kuko njye ntabwo nzamwirukana umwirukane nicyo nkeneye ariko nibinakunda nirangiza nzamwirukana kuko ntabwo nshoboye kuba muri uru rugo turi abagore babiri
sesi nje nta nubwo ndi kubyumva neza ibintu uri murambwira nuko ndi kubwira nuko bimeze ngo byagenze bite nje na nubwo ntabwo ndasobanukirwa buri gihe cyose uburi kunshyira mu rushisho gute se nyine ko ari cyo ntari gusobanukirwa nyine we mbwira bishatse kuvuga ngo ubu ngubu cya kibazo cyose yari afite cyarakemutse niba ari amasengesho ajya avuga ntabwo mbizi ubu yavuga narakize ariko nta mpamvu yo kwiheba sibyo nta mpamvu yo kwiheba no kugira ubwo we tuza tuza umva umuse mubwire gute urabizi urabizi ko ngiye buri gihe cyose mba ndi mu ruhande rwawe ubizi ko abayabujije amahoro uko hari aho sereka nkubaze noneho naramuka akize naramuka menye neza ko yakize none agatwitaga aka uramugore nzamukira muri uru rugo kubona ngira gutya nta afite kiriya kibazo nta ruvugira afite naramuka akize ijambo noneho byose byarangiye mbabarije uburyo ndamukira ngiye uransetsa irihe jambo se urumva azakurusha ijambo bwa mbere uryamana n'umugabo we mwese munganya agaciro urumva mwese munganya agaciro muri ruriya rugo yaba wowe yaba nawe kuko ni umugore mu rugo nawe uri umugore mu rugo reka kwigira ibyo ngibyo rero ngo panike ugire ubwoba ndabyemera pe ariko reka manze kubwira umenye kuriya mugore ari umugore w'isezerano ubimenye neza uriya mugore niwe mugore mukuru kandi umugore w'isezerano aka bintu buvuga ni ibiki njye maze kubona ko wanze ntabwo nigeze ngushuka ntabwo nigeze ngushuka ibyo nakubwiye byanze ariko nzabona umusaruro wabyo sibyo noneho reka twemere ko ari umugore w'isezerano ariko ntagatwita ashaka gukira ibyo bindi ngo byo kuva n'ibiki ariko ntatwite si wowe ukazagira amahirwe ugatwita wabibwirwa n'iki ko yamukijije ibyo bindi wende iramukiza n'ibindi nshaka isi mbintu ukazajya ugira ubwoba merekeza nitahire hubwo ubone kujya iwanyu No, me, Missy. Chuck him punk, said you. Humura, Humura, me missing, shut your punk over court. See, I'm a cruise. I'm going to go to the house. Ngo ntagushaka ahangaha ngo ashaka kugenda mwana yanjye yansomeye ambwira amagambo gusa nyine sinarakara kubera ko ndi umunyamakosa n'ubundi mu mutima wanjye udatuje ariko ndibaza umuvandimwe we ntibaza ukuntu uri umwana ahantu wajya bikanyobera ubu nibyo bintu byakubitse umutwe ahangaha mbona ugeze kure ariko reka wumve nakubwira ngo reka wumve ibi byose bijya kuba nari nabikubwiye ko bizaba mbere na mbere narakubwiye ngo ufate uriya mugore umwirukane abanze ave muri urugo kugira ngo byose birangire wakomeje unyizeza ibitangaza nta na kimwe wigeze ukora ariko isimbi nawe ujye ushyira mu gaciro nakwirukana gute umugore twasezeranye gute kubera iki nabikorane kubera iki ngaho noneho reka wumve noneho ikibazo cyakemurwe n'iki amategeko yamana none reka nkubwire nanjye ntabwo nzi ko muri uru rugo niba ari nawe umugambi mufite
ntabwo mbizi niba mwabifatiye umwanzuro niba yagutegetse kunyirukana uko bugiye kunyirukana ariko sinteze kuhava kuko kugiye aho byamuve muri no rugo twese twapfa manisha babyose ngo